nkaba nezerewe cyane byambere nk'igitangaza byanyongereye iminsi yo kubaho ndetse navuga ko rwose nari ndi mu buzima buri mu marembera mbona hari cyahindutse kuri we mbona asetse ashinguye kirabonaga ameze nk'umuntu wihebye ufite ibibazo wanamuvugije kumva aravuga ijwi nk'umuntu udashaka kukuvugisha bitewe n'ibibazo byinshi twarahageze rwose numva ndishimye mbona harahindutse mbona ntako batagize reka tubasuze bakunzi ba Yego TV show reka twizere ko mumeze neza mu cyo cyitandukanye muherereyemo iburasirazuba ibengera bwa rya majyepfo amajyarugunitse n'umujyi wa Kigali namwe muri hanze y'u Rwanda mudukurikiye abari muri leta zunze ubumwe za Amerika abari muri Canada abari mu Bufaransa mu Bushinwa abari muri Australia ndetse n'indi migabane itandukanye mu bihugu bitandukanye byose upfa kuba ukurikirana Yego TV show turakwakire kandi tuguhaye ikaze nanone twongeye gusura rero Ingabire Odile ni mu mama mwibuka cyane nzi neza ko mu bihe byo mu cyunamo mu cyumweru cya mbere cyangwa mu cyumweru cya kabiri nzi neza ko abakurikiranye ibiganiro bya Yego TV show muramuzi ni mu mama warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ariko aza guhuriramo n'ibibazo bikomeye cyane kugera naho yandujwe ubwandu ariko uyu munsi arakomeye arakomeye ashima Imana ko ariho ashima Imana ko Imana yamurokoye shima Imana ko uyu munsi ubuzima bugishoboka buracyashoboka kandi neza cyane turi kumwe nawe twongeye kumusura mu rugo rushya reka ndwite urugo rushya kubera ko ni aho yabaga mbere hano mu gatsata ariko haravuguruwe bikozwe na Smile Again Foundation ni nabo batumye tumumenya abamufashije mwese ngiye reka ntangire mbashimira ko mwarakoze cyane Imana ibaho umugisha nawe araza kubashimira ku giti cye mu ijwi rye ndetse no mu magambo ye reka tumwakire kuri Yego TV show mama turakwakiriye murakoze nongeye kwishimira ko mugarutse kunsura yego ku mazina yanjye ni Ingabire Odile nk'uko bisanzwe n'iryo banyita mama picu nkaba nezerewe cyane byambere nk'igitangaza byanyongereye iminsi yo kubaho ubwo Smile Again Foundation bansuraga ndi mu bwigunge ndetse navuga ko rwose nari ndi mu buzima buri mu marembera Smile Again Foundation baraza bangiraho babasha kumpumuriza yego babasha kumbwira yuko nubwo insigiye kungwaho bazamfasha narabyumvaga ariko nkavuga ntese byanyura muzihe nzira kuko buriya bari abantu wenda si ukwivugira bazagaruka yego ariko nanejejwe no nuko mu gihe kidatinze Smile Again bangezeho barampumuriza babanje kumvura inzara niko navuga nari maranye igihe baransura banzanira ibyo kurya nibwo bararikaga yago abasha nawe kungeraho yego araza aranganiriza numva koko ubwigunge ntangiye kubuvamo ndavuga ntaba bantu ivugo yabo niyo ngiro ntibashobora rwose kuba bagiye kugira ikintu bakora yego mu gihe kidatinze babashije kunyimura banjyana ahantu heza rwose hari ibyangombwa byose inzu basigara bayisana kugira ngo nzayigarukemo imeze neza ngira ngo abantu mubibona murabona ko ari ahantu hafite isuku yari inzu rwose yashaje irangi ryarabaye na ari ahantu mbese hateye isoni yego ariko ubu ni ahantu hagaragara abanshyiremo purafo batera irangi barakora inyuma nta dushe nagiraga nta toilette byose barabikoze yego bankoreye neza sinabona ikintu nsobanura Smile Again Foundation ni hamwe n'abandi bagiye bafatanya n'amagrupe yagiye ansura ndabashimira cyane kandi ndanezerewe ubu mfite n'akantu ko gukora njya mu gasoko hano iruhande rwanjye nkagenda nkadandazamo ibintu nkacuruza tukabasha kubaho n'umwana ndanezerewe nari ntakiseka nari ntakishima numva ubuzima bwarandiranye ariko ndanezerewe cyane nabonye occupation kandi abantu bose baduteye inkunga ndabashimira yego navuga byinshi narondogora narishimye ku buryo budasanzwe ndavuga nti sinzi ikintu uriya muryango nawukorera
ariko nababibona ndashima cyane Smile Again Foundation ko imvugo yaba ari yongiro ntago bakubwira ibintu byo by'ibitangaza badashoboye baragerageje iyi nzu yari imeze n'abamabati yari yarashaje yarapfumaguritse bashyizeho amabati mashyashya baritanze ku buryo mvuga ngo Imana ibahe umugisha umuntu wese uri muri ya groupe ndamusabira umugisha abantu bose bitanze ndabasabira umugisha kuko baritanze mbasha nanjye guhinduka mbasha nanjye kongera kuba mu buzima ntateganyaga numvaga ari inzozi numvaga bitanashoboka numvaga nta muntu wangeraho numvaga ubuzima bwanjye bwararangiye yego ndashima n'abayobozi b'umurenge wa Gatsata nabo bambaye hafi bagakomeza kumpumuriza ndashimira Sedo w'akagari ka Gatsata na Gitifu ko bakomeje kumpumuriza bakamba hafi uko mbabwiye ndi kuko nibo bayoboye Smile Again Foundation nibabasha kongeraho ndabashimira cyane Imana ibahe umugisha ndagira ngo utubwire bimwe mu bintu byahindutse rero ku buzima bwawe kuva wahura na Smile Again Foundation kuva nahura na Smile Again Foundation ni ibintu byahindutse mu buzima bwanjye mbere na mbere nahise negarura icyizere cyo kubaho sinongera kwigunga ngo numve ko nenda gupfa numve ko iminsi yanjye yarangiye yego ikindi navuye mu rugo sinkirirwa mu rugo ndagenda nkagira akantu ko gukora nirirwaho nkataha nimugoroba sinirwe nigunze ikindi umwana yasubiye mu ishuri yari yaravuye mu ishuri Smile Again Foundation ndabashimira bakoze ibikorwa bikomeye ku buzima bwanjye ndumva ari byinshi sinabirondora ngo birangize umuntu nakureba arabona ko hari impinduka zabaye ku mubiri bimeze bite umuntu uri bugiye wibuka video ya mbere tuganira akareba ya kabiri tugusanga hari ya mbura buturo akareba niyi urabona ko hari impinduka kuko buriya iyo uriho ufite icyizere ubona ufite abantu bakuvugisha bakuri inyuma ubona uzi uko ninjoro uri burye satu uri burye uzi uko ubuzima bukomeje nejo uzarya ubuzima buragaruka wumva umerewe neza mu buzima wow uyu munsi rero turi mu kwezi kwa karindwi ariko nubundi twebwe turacyakomeje kwibuka abarokotse ndetse kandi tunakomeza gukomeza abaze Jenoside yakorewe Abatutsi 94 ibihe byo kwibuka ni ibihe uha gaciro kangana gute ni ibihe wibuka gute ni ibihe uzirikana gute ibihe byo kwibuka ni ibihe bikomeye ariko ukuntu ngembe zirikana hamwe no gusenga ni ibihe ubundi najyaga ninjiramo nkahungabana bikomeye nkaba nshobora kwirirwa mu nzu haba habonetse n'icyo guteka simbashe kugiteka nkirwa nikingiranye numva ubuzima ntacyo bumaze numva bwararangiye ariko ikintu Smile Again Foundation bamfashijeho nuko kuva bansura bangeraho iki cyunamo ndumva kitarambereye nk'ibindi byunamo nagiye nyuramo bambaye hafi bakampamagara tese waramutsute wirute mama nkumva ko ndi kumwe n'abantu ntakiri ngenyine ubundi bihe byo kwibuka ni bihe bigera umuntu akumva asubiye inyuma cyane asubiye ku byamubayeho muri Jenoside ariko iki gihe cy'icyunamo narashyigikiwe rwose murabireba nagize abantu bamba hafi ku buryo numva nta gihisemo nk'ibindi bihe byagiye bihita ubu nubwo tukikirimo ariko ndibuka ariko nkibuka nzirikana ko ubuzima bukomeje ntago nkibuka ngo binsenye nirirwe numva ko byandangiriyeho nibuka numva ko nubundi ubuzima bugikomeje nzakomeza kubaho nubundi kandi ubuzima butarangiriyeho ubushize tuganira Pichu yari ahari reka akwegeraho ngaho niba ntacyo bimutwaye Pichu igera mama hariya nawe tuganirize ho gatoya ubushize tuganira turi hano twibuke cya kigano twakoreye aha ngaha umere iyo mikoro mama cyagiye tuganira hari ibyo twaganiriye wigize ubyizera shana arabyizeye umva gari impinduka zizaba yego wabyizeye ushingiye ku kise nabyizeye nshingiye kuko Imana ibaho kuko iyo usenze cyane ibyo warose mu nzozi birahishurigura bibona nzi ko njye natazaba umwana uziga mwandagire mu ishuri mumere nk'abandi bana njye njya ku ishuri nk'abandi bana
menye nanye ko ndi mu buzima bwiza busanzwe bwo yaranchimishije kwa naragiye ku ishuri nkabanicara mu ishuri nkiga isaha yaranjagira nkagira nk'abandi nk'abagenzi banje numva ibyo bintu binejeje cyane yego niki cyahindutse nyuma yuko duhuye niki cyahindutse nyuma yuko dukoze cyaha kiganiro niki cyahindutse nyuma yuko Smile Again igeze muri uno muryango cyahindutse cyane nuko badukuye mu buzima bubi bugoye kandi ndashimira iyi groupe nashimira kwa barankize mu ishuri nk'abaniga nk'abanyigifite gatege nk'abankurikira amasomo numva nta kibazo na kimwe mfite numva nta kibazo amasomo se biragenda cyangwa byasubiye inyuma amasomo biragenda bitewe n'ukuntu umuntu navuye mu bibazo nk'abanange kwiterakanya bugabo amasomo aragenda ndagerageza ariko bigenda biza mama wawe niwe uri butubwize ukuri kuko ushaka kutubeshya uri muri twara neza mu ishuri cyangwa wapi kuko ibyo uri buvuge n'ubundi arongera subirane mikoro ndi nitwara neza wenda arababwira ntago bapfa kunyizera uri umubyeyi ari mugari ngeri yimumereye mikoro mama tubwire pica arimo aritwara gute nyuma yacyagiye ndetse n'ibyo twamuganirije nyuma yacyagiye ko mwamuganirije nabonye hari cyahindutse aragerageza nagiye nanjye shyira hakanjye nkamubwira nti gikore tide gisubira mu byo wize nubwo wenda yambwiye atese ubu ngubu tugiye gusubira mu gatsata ngiye kongera guhindura ikigo ndamubwira nti ariko ntacyo bitwaye ntago bigoranye cyane yego ariko yajyaga yigana kuri dusare nari naramurihiye akagira akigana nimugoroba mbona hari ikiyongereye hanyuma kubijyanye wenda n'amanota cyangwa uburyo raporo uhabwa n'abarimu ku ishuri bakubwira ko bimeze bite ku ishuri bambwiraga ko agerageza nyine barambwiraga bati ni ugushyiraho imbaraga ugashyiraho umwarimu wa nimugoroba ati kugira ngo abashe gufata abandi kuko ubona ahinduye n'ikigo yego ariko biragenda ku ishuri amanota bazayabaha ku wa mbere igiye barabwa bazaha birote ku wa mbere ariko nizera ko bigenda kuko hari nimero z'umutica wabo mfite ngenda mubaza uko yitwara yego ugira umumereye mikoro picu hanyuma rero ubona ari iki cyahindutse kuri mama cyahindutse kuri mama nuko iyo twice duteraniye nko ku meza mbona bigenda mbona ntacyo atwaye atari nka kera kirabonaga ameza nk'umuntu wihebye ufite ibibazo anamuvugije kumva aravuga ijwi nk'umuntu udashaka kukuvugisha bitewe n'ibibazo byinshi yanyuzemo mbona hari icyahindutse kuri we mbona asetse ashinguye ubona none uyu munsi yishimye aseka mu gihe mbere wabonaga nabonaga yigunze rero hari ikintu ababyeyi batajya bamenya ababyeyi bagiye banazirikana ko abana babo ibiba bibera mu rugo barabibona ashobora kubibona agaceceka shakubona ntavuga ariko umwana ntago yiberwa ko nyina cyangwa umubyeyi we ababaye abagiye bagiye bamenya icyo kintu murumva ko picu ku myaka ye itarenga hari ufite imyaka ingahe myaka 15 15 yabashaga kureba nyina akamenya ko nyina ababaye akaba nta kintu yabikoraho ariko akaba bibona ko nyina ababaye uyu munsi abasha kuranya nyina akabona ko nyina yishimiye ni nayo mpamvu uyu munsi abashije kugira gute kubivuga icyo gihe wabibonaga gute mbere niki cyajyaga kikubabaze nk'iyo wabonaga mama ameze gutyo mbere cyajyaga kimbabaza nuko namubyutse agatinguye no basoge no mu maso tembere bira gutembera kanasoza n'abaturanyi yongera iminsi yo kubaho nabona nabishaka nkabona ameze nk'umuntu wihebye nkabona ameze nk'umuntu ubona ko ubuzima bwamurangiriyeho n'ayandi mahereza afite kuri icyo kintu cyambabazaga nagenda no muri bagenzi banjye nkumva ntanga nishimye umva aracyari ikintu kiri kunkurikirana ariko uyu munsi ikintu kinezeza nuko ibyo natekerezaga ibyo nifuzaga nuko Imana yamfashije bigacamo kandi yifuzaga kuba yagira ikintu cyo gukora yakirirwaho kuko ari abandi bamama baziranye babaga bafite ibintu byo gucuruza nyine birirwaho ngiye ikintu cyanejeje nuko bafite ikintu acuruza akakirirwa nk'uko yabibabwiye mumeri iyo mikoro
mama warubizi ko picu azi ibyo bintu azi ko hari giye cyageze akajya bibona ko nta kizere cy'ubuzima ufite ntago nari mbitse kwera kumufata nk'umwana nabaga ntekereza ko atabibona wenda atabona umuhangayiko n'umibereho mba mbayemo ntago nari ntago nzi ko abitekerezaho nk'uko abibabwiye bifasha ute kuba umwana wawe yaragutekerezagaho muri cyage n'uyu munsi kandi ukabona ko azi gukurikiranya ibihe azi ko hari ibihe wabayeho tishimye uyu munsi arabibona ko wishimye bifashe neza mba mbona ko nawe agenda cakenge mba mbona ko nawe agenda cakenge ibihe tubayemo akabibona akabona nimba hari cyahindutse akabona yuko hari n'ubundi buzima twagiyemo kandi akabazi n'impamvu twabugiyemo agahora ashimira n'abantu babudushyizemo yego reka picu aze yongere yicarira hangaha twakire umuyobozi wa Smile Again Foundation umwe mu bafashije uno muryango banatumye tumenya uyu muryango reka nawe yigire hariya kugira ngo nawe agire icyo adutangariza nzi neza ko nawe ataburi icyo kuvuga reka atangira twibwira amazina yose hanyuma tumuhe ikaze kuri Yago TV show murakoze cyane nitwa Marius Vumiria akaba ari nge muyobozi wa Smile Again akaba ari nange founder wayo yego mushinga Smile Again Foundation mwayishinze mufitiye target mwayishinze ryari Smile Again Foundation ni igitekerezo cya kimaze imyaka myinshi cyane byatangiye 2014 ariko tugenda dusa nkaho nakizere natwe twari dufite ku ndoto twari dufite bigenda bihinduka tudatangiza ibyo ni nk'umuhamagaro ya tutayitangiza neza ku mugaragaro ariko tukajya tugenda dukora udukorwa dutoya nko gusura abantu gufasha umuntu ku giti cy'umusuye mu rugo ureba ubuzima umuntu abayeho uhuriye nawe mu muhanda ya ariko ku mugaragaro neza twatangiye 2019 nekereza ko aribwo twamenyekanye dutangira no gukora ibikorwa binini byagutse so intego yacu twari dufite nk'uko izina ryacu ribivuga twari dufite intego yo kuba twagira umuntu wa mwenyura ku bwacu wakongera kwishima ku bwacu avuye mu buzima bubabaje avuye mu mibereho idafite icyerekezo tukumva ari ubwo buryo twashakaga kujyanamo ibintu byacu na yindi ntego cyane twari dufite usibye kugira abantu bamwe duhindurira ubuzima atari uko ubwacu bumeze neza ariko tuzi ubwo twavuyemo kandi tuzi n'ubwo dushaka kujyamo tukumva nibyo sosiyete nyarwanda tubifuriza bose kuva mu buzima bugoye bagira intambwe batera yego mwatangiye muri bangahe uyu munsi muri bangahe twatangiye turi umubare mukeya cyane n'ubu ngubu ntabwo turi benshi twatangiye bya bindi gutangira muri inshuti kubwira umuntu ikibazo wowe ibintu wiyumvamo umuntu akakira ibyo wiyumvamo wamuganiriza akavuga why not nshobora kukugira inenga tukaba turi kumwe tugakora ibikorwa turi bakeya twari nka batanu ariko ubu ngubu turi mu bantu nka 30 nubwo turi 30 turi 30 b'abamambure ya abo bita abamambure abanyamuryango shingiro ariko tukagira n'abandi bo ku ruhande babandi bagenda badufasha ndetse namwe murimo nka Yago TV show iyo twateguye igikorwa tugira abandi benshi cyane batujoininga umuntu ubona igikorwa cyacu kikamukora ku mutima aratujoininga tugakora igikorwa kandi kikagenda neza kugeza amagingo ya hari abantu bazi ko gufasha abandi ari ukuba batunze ibya mirenge hari abantu bazi ko gufasha abandi ari ukuba bafite iby'umusago ibisago kugira ngo bafashe abandi hari abazi ko gufasha abandi bisaba amafaranga menshi hari abazi ko gufasha abandi bisaba ibintu byigiyeyo binini cyane mwebwe imbaraga mwazikuye he zo gufata bike mufite mukabisangira n'abadafite na duke noneho ndagira ngo mbanze nsobanurira abantu ko ibyo batekereza atari ko bimeze iyo ni mindset ntabwo gufasha umuntu ari ukuba ufite byinshi kuko byonyine ngiye igitekerezo nakigize nta n'ikintu nanjye ubwanjye nari mu buzima bugoye muri make newe wari uwo gufashwa
nanjye nari uwo gufashwa ariko gufasha ni passion ni umuhamagaro gufasha kandi ntabwo bisaba kuba wihangana kukugirira challenges uhura n'ibintu bishobora kugucina igi kumva ni wafasha n'umuntu yego hari n'igihe uwo wafasha ubwe yakubera n'ikibazo kumva nzongera gufasha ariko ntabwo gufasha ari ukuba ufite ibintu ntabwo ari ukuba ukize gufasha ni ikintu kikuzamo ukumva ko ugomba kugikora ufite uwo mutima icyaduteye imbaraga nuko tuzi ubuzima umuntu wese aba yarabayemo yego kandi uko twese twagiye tuzamuka dukura dufite umuntu wadufata gukuboko siko twari twishoboye dufite abadufashije dufite abo twabanye nabo tukabona babafasha tukabona ubuzima babayemo yego so izo mbaraga niho tuzikura kumva yuko ushobora guhindurira umuntu ubuzima atari uko ufite byinshi ushobora kuba mfite amafaranga 1,000,000 nkayagabana na mugenzi wanjye kandi ufite miliyoni 50 ataguha n'ibihumbi 10 so no umutima gufasha ni umutima no kwihangana ni urukundo ruba ruva ku mana udafite urukundo ni wafasha ntabwo bibaho ngireka mbashimire cyane ku ruhare mwagize uyu munsi rero turimo turishimira ibyiza mwakoreye Ingabire Odile reka tubabwire ngo ibyo mwakoze birabonwa kandi bihabwa agaciro biranashimwa abantu nibatabishima Imana izabishima uretse ko natwe tubishima kandi abantu barabishima kandi ndetse n'Imana irabishima cyane ntikireza ko ibyishimo mwahaye no mu mama ntabwo Imana yabyirengagiza mu gihe no mu mama basaba yimugisha uko byamera kose cyane uko byamera kose abantu batazi ikintu bita umugisha umugisha utangwa n'Imana ariko umugisha tukomora ku bantu abantu bajye babyumva umugisha utangwa n'Imana ariko tuwusabirwa n'abantu bivuze ko uko umuntu agusabira umugisha biranashoboka ko umuntu yagusabira umuvumo cyane icyo kintu abantu bajye bacyumva nkunda gutanga akagero gato yangavuga ngo iyo ugiriye umuntu nabakugira ngo sawasha mani guha umugisha hagwa abagusabiye umuvumo hagwa umugisha bari umugisha nyamugisha kuko deje umutima urababaye ibyumviro bye birababaye ahise abwira ngo sawasha ngigendere nari ibinga Imana izaguha umugisha cyangwa Imana igukubire cyangwa urumva deja abivuganye akababara ntabwo rero uwo ngo ari umugisha niba kanwa kacu karema niba ubabaje umutima w'umuntu Imana yaremye ikunze akagusabira umuvumo birashoboka ko uno muvumo wakugeraho cyane uko byamera kose niyo mpamvu ngewe umugisha mama Odile yabasabira nekereza ko Imana itawirengagiza kandi ni umugisha ukomeye cyane niyo yaba ari umuntu umwe basabira umugisha ku Mana burya bifite agaciro imbere y'Imana birashoboka ko hari umuntu utagiye usabirwa umugisha birashoboka ko hari umuntu abantu bahora bikanga bafata ukundi bitewe nuko yigaragaje niyo mpamvu ntekereza ko mvuga ko uko umuntu yagusabira umugisha Imana ikawuguhane nako umuntu yagusabira umuvumo wamubabaje kandi uwo muvumo ukakugeraho reka njye basabira umugisha rero Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagura nahatari aha ngaha n'ibitari ibi ngibi muzabikore hanyuma message yawe hanyuma ubundi twikomere dukomeze na mama Odile nawe aracyafite byinshi byo kutubwira icyo wumva wasaba abanyarwanda baba ari abadukurikiye baba ari abazatureba mu gihe runaka baba ari abareba ibindi biganiro bitari ibi ngibi icyo wumva wabasaba nk'umuyobozi wa Smile Again Foundation murakoze cyane na bintu byinshi ngewe nsaba uretse gushima yego ndashima Imana yadushoboje kuba twarakoze kino gikorwa kubera yuko hari aho twatangiye kugikora dusa nkaho tugiye gucika intege ariko ndashima Imana ko byashobotse ndashima Imana yaduhuje na Yago TV show turashima cyane abafana ba Yago TV show abantu bakurikirana iyi TV kuko mwatubaye hafi turabashima cyane mu byumve kandi bivuye ku mitima yacu kuko twebwe turashima n'ubusanzwe hagati yacu iyo dukoze tumaze no gukora igikorwa hari uburyo twishimira ibyo twakoze so turashima ku bw'iki gikorwa ko cyagenze neza turashima abanyarwanda bose badufashije abo hanze y'igihugu ndashimira cyane cyane abanyamuryango ba Smile Again n'ukuri mwarakoze iyataba mwebwe ntabwo bintu twari kubishobora iyaba ngiyewe ku giti cyanjye ntabwo byari gushoboka iyo tuza kuba turi babiri gusa ntibyari gushoboka ariko imbaraga zanjye nizawe nizundi nizo zatumye tugera kuri ibi ngibi rero banyarwanda message nabahereza mugira urukundo
kuko imirimo dukora kuri iyi si niyo izaduherekeza dukundane icyo ushoboye gikore wigikora kubera yuko abantu barimo kukureba gikore kuko ugomba kugikora ari umutima ufite wo gukunda gikore kubera yuko hari umuntu ushaka guhindurira ubuzima hari umuntu wumva wifuza ko yakongera kumwenyura ku bwawe ya baravuga ngo ubuzima buryoha sibyo iyo unezerewe ariko iyo hane iyo ufite ikintu gituma unezerwa ariko buryoha cyane iyo hari umuntu ushima imana ku bwawe iyo hari unezerewe ku bwawe yego rero mu byukuri nabwo gufasha ari ukuba ufite byinshi sangira na mugenzi wawe kuko iyi si nabwo ariyo tuzatura mu mpaka ariko ibyo wakoreye kuri iyi si bizaguherekeza yego nukuri ndabashimiye cyane imana ibaho umugisha smile again irashimira cyane buri muntu wese wagize uruhare muri ibi bikorwa kuko si iki gikorwa dukoze gusa si niki tusorejeho hari nibindi tuzakora ariko turabashima cyane ibikorwa byose dukoze ko mutuba hafi imana ibaho umugisha ya Go TV show turabakunda cyane abafana be natwe ubwacu yaduhinduriye amateka nabwo ari araya odire gusa iyo tutakugira yago sinzi hariho ibyo tutari gupfa kugeraho ariko turabashimiye cyane imana ibaho umugisha namwe mukomeze mwaguke murakoze cyane reka nange ngushimire wakoze cyane kandi mukomeze kwaguka namwe turacyari kumwe na mama Odile ni umumama mwamenye mu bihe bya byo mu cyunamo kwibuka genocide yakorewe abatutsi 94 kandi tunakomeza kwibuka twiyubaka ariko nanone tumenyane mureke dufashanye mureke hari aba mama benshi barokotse genocide babayeho nabi hari aba papa benshi barokotse genocide babayeho nabi muri karitsi ukabona biza ariko ukabona n'ikintu wakora mureke tumenyane mureke dukundane mureke dusharinga urukundo nkunda kubwira abantu ngo spread love mureke dusangize urukundo bagenzi bacu navuze ngo ushaka kufite umufuka w'akawunga ugaha umuntu mwegeranye ibiro bibiri cyangwa ibiro bibiri by'umuceri hari ikintu buryo ubumukoreye gikomeye cyane buryo umuntu gwicyo kurya uwo muntu ni umuntu ukomeye umuntu gwicyo kurya umuntu guha uburyamo ibyo nuko ari bibiri umuntu biguha abari umuntu ukomeye cyane umuntu guha uburyama umuntu guha icyo kurya kuko inzu ni icyo yiririyemo ako kana mukumve neza kabisa buryo iyo uhaye umuntu cyo kurya ubumukoreye ikintu gikomeye cyane kabisa turacyari kumwe na mama Odile ku buzima bwe tunishimira impinduka zabaye kugeza magingo yangaye mama ndagira ngo tubwire rero kwimukuva hariya uza hano watekerezaga ko imeze gutya cyangwa ari warayisuye nari narayisuye ariko ntahaheruka nimutse rero mpageze nibwo nabonye rwose ari ibitangaza bikomeye ndavuga n'aba bantu bashyizeho nakarusho narahageze rwose mbona habaye heza mbona harenda kumera nkaho narinde yego ndavuga ntishimye imana cyane ku bw'iki gikorwa ntiyabaga narimbabonye hafi ngo babone ukuntu nezerewe twarahageze rwose numva ndishimye mbona harahindutse mbona ntako batagize ndavuga nti rwose byanze bikunze aba bantu imana yonyine niyo kubitura nta kindi nge nari mfite nakora usibye kwishima nkanezerwa nanabasabira umugisha utagabanyije kandi bazawuhorane kuko iki gikorwa ni gake cyane ushobora kubona umuntu kwitangira bigezaho ibi ngibi bikora bakeya kugira ngo umuntu agukure mu buzima wari urimo agushyire mu bundi ndakeka ari ibintu bikorwa n'abantu bakeya muri ubu buzima intego yabo rero ni nziza nabasabiye kwaguka mbasabira ko byazakomeza n'abandi bababaye haba hari abantu bababaye benshi ariko bagakomeza gufasha n'ubundi mu bushobozi buke bafite yego bakajya bagira ikintu bakorera umuntu nk'ubu nkanjye rwose numva naranezerewe numva ahantu bankuye nta cyahansubiza nzafatiraho bagereje nanjye nkakomeza nkashakisha kurya noneho bimeze bite mu rugo imirire nta kibazo imirire irahari ndagenda nkakora naba nabonye icyo gihumbi nkaza nkahaha tukarya n'umwana imirire irashoboka okay tugana ku musozo
abandi barokotse genocide batabayeho neza yewe bagiye banahura n'ibibazo bikomeye nk'ibyo wahuye nabyo muri ibyo bihe niki wababwira nuwe butumwa wabagenera ubutumwa nagenera barokotse genocide nabo bataragera ku buzima bigikomeye nababwira kwizera Imana kandi bakizera ko ibintu bijya bihinduka bakizera ko ubuzima mu kanya nkako guhumbya bushobora guhinduka bukaba bwiza kandi ntibaheranwe n'agahinda ukubayeho kose mu buzima bukaka ariko ntuheranwe nabyo ngo bikujyana ahandi hantu kure ukumva ko byanze bikunze hari igishobora guhinduka kandi mu guhinduka kw'icyo kintu giba gishobora kukubaho ntabwo ari wowe ubigiramo uruhare nge nabonye isaha igera Imana ikagira abikoresha bayo yego kandi bagakora ibintu bizima se namukomeza mubwira kwihangana amateka ntaduherane cyane kuyo wibutse byakubaye hari bwo ugera ahantu habi cyane ariko ugerageza kubyirengagiza numvaga nta cyabuhindura numvaga nta cyabuhindura hanyuma reka ngewe nshimire Imana nshimire n'abantu bose bagize icyo bakora amabwawe bitangijwe na Smile Again Foundation shimire umuntu wese wohereje amafaranga 500 igihumbi 2510 no kurenzaho kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke shimire umuntu wese wakoherereje cyangwa wogusuye wakugezeho shimire umuntu wese wohereje icyo kurya akavuga tereka ndebe ko hari ikintu nafasha Ingabire Odile n'umuryango we abantu bose bagize icyo bakora mbasabiye umugisha kandi Imana bakubire ku byo batanze hanyuma rero nongere kwibutsa abantu badukurikiye ko dukwiye gusangiza bagenzi bacu urukundo urukundo rwo mu bikorwa apana urukundo rwo mu magambo twagize urukundo rwo mu magambo turaruzi ariko uyu munsi munyemeshire mu bikorwa bwira umuntu ko umukunda ariko byibuze unamwoherereze bitanu bwira umuntu ko umukunda ariko byibuze unamwoherereze bibiri ntabwo uzi ikintu ibyo bibiri bigiye kumufasha ntabwo uzi ikintu igihumbi kigiye kumufasha njyewe nigize kuba ndi kumwe n'umusore yabivuze ejo nibwo nabyibutse ganiri wanje ariko aza ntati cyafite ariko ngezeho ntiyabimbwira araceceka hari ukuntu nyine umuntu agira ibibazo akicecekera akabigumana kandi ni nayo se tugezemo kuko hari igihe ubwira umuntu ikibazo cyakakumvira ubusa uwo musore rero sinzi ukuntu nakoze mu mufuka igihumbi kiratakara aragitoragura agitoraguye sinakimwaka arakibika abona sina nabyitayo rwose arakijyana kimubera itike yabinyibukije ejo bundi rero ubwo yashyiraga hanze album ye abazabona umugoroba wo kumva album yitwa Rumaga umusizi kabuhariwe bazabyumva urumva icyo gihe ntabwo narinzwe icyo gihe ari ikintu kigiye kumumarira ariko cyaramufashije kimubera itike cyane kuko yabinyibukije ejo bundi mita mvuga ni ntago umuntu akwiye gusuzugura niyo cyaba ari gito ariko ugitanganya urukundo cyane niyo cyaba ari akantu gatoherereje umuntu kamubwira uti nkohereje bibiri ntabwo uzi icyo bibiri bigiye kumumarira birashoboka ko bigiye kumukora ikintu gikomeye cyane kuri we birashoboka ko yabwiriwe birashoboka ko yaburaye birashoboka ko agiye guhitanwa amata akamuramira rero wowe udukurikiye ntugasuzugure gito ufite ariko utanganya umutima babwira ngo ntabwo gutanga uko mari bise bivuze ntabwo gutanga ariko ufite byinshi gutanga ni passion gutanga ni urukundo gutanga ni umutima gutanga ni spirit ntabwo gutanga ari uko ufite amamodoka menshi ntabwo guha umuntu ibihumbi ijana ari uko ufite amafaranga menshi kuri konte ahubwo ni uko ufite umutima wo gusangira munyemere tugire umutima kandi birashoboka rwose birashoboka nunyura ku muntu ku muhanda ameze nabi muhereza igihumbi cyangwa umuhe bibiri ntabwo uzi icyo ibyo biri bigiye kumufasha birashoboka ko umuhinduriye ubuzima ariko wowe utabizi reka mbashimire ko mubyumvise kandi mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza hanyuma mushimire cyane mwifurize amahoro mu muryango wawe mwifurize iterambere mwifurize amahirwe mu byo ukora hanyuma niba hari ubundi butumwa waba ufite waba utambutsa nshimire Smile Again Foundation n'abantu bose bayibaye hafi kugeza iki gikorwa gisoje muraza kugenda mubona amashusho y'uburyo bagiye basana ino nzu yaba inyuma ukuntu mwahabonye mbere murabyibuka umutuzo Genet kwereka uyu munsi ko bimeze nze neza ko ubwo bushobozi arabufite urebe impinduka zabaye kuri ino nyubako urebe impinduka zabaye muri uno muryango urebe impinduka zabaye kuri ino nzu nibwo uri bumenye ko gutanga ntabwo ari ugutanga amafaranga gusa ushobora kugenda ukareba umuntu ukavuga utereka nkusanire kano kantu
ushobora kugenda ukareba umuma mugongo ati mwuzaniye umuceri gutanga naga ari gutanga amafaranga gusa igikorwa Smile Again Foundation bakoze ni igikorwa cy'indashyikirwa gufata inzu bakayishyira ku mutwe bakayivugurura kuri uru rwego ni igikorwa gikomeye cyane nabo gushimirwa niba hari undi butumwa wabufite wabutambutsa ubutumwa naba mfite ndagushimira nasoza nshimira cyane Smile Again Foundation yego nasoza nshimira yago kubu vugize mwankoreye abantu bose bitanze nabashimira n'ukuri ubwitange bwanyu bwangezeho kandi biragaragara narabwakiriye narabubonye ubwitange bwanyu bwakoze igikorwa kigaragara cy'igihe kirambye amazi yanteraga mu nzu aha hantu harakoze ku buryo buhagije ndabashimira rwose nivuye inyuma mbasabira umugisha utagabanyije unasoza nisengesho nshimira Imana kuko niyo yabashoboje nta kindi nakora nta ukoze isengesho ngo nshimire Imana yatumye namwe mubasha gushobozwa kumfasha yego ngadusengere ndagushima Imana y'urukundo ngushimiye ko waremye aba bavandimwe ukabashyiramo umutima w'urukundo ukabagirira ukabaha kudufasha kandi ubufasha bwabo tukabona bakatugeraho dukura naho butugeze mana y'imbaraga mana igira neza atari wowe ntacyo twabasha gushobozwa mana y'imbaraga mana igira neza atari wowe ibyo dukora byose byaba ari mfabusa ariko ndagushima cyane ko warakoresheje abagaragu bawe bakabasha kunkura mu bwigunge bakongera kundemera nkongera kumwenyura nkongera nanjye kwitwa umuntu mu bandi ndagushimira Mana ushobora byose ku bikorwa byawe bigaragarira amaso ndagushimira ko ntarinze ko ibi bishoboka ariko wowe wabishoboye ndakwinginze ngo ufashe umuryango Smile Again Foundation ubaguru bagirire neza ubahe imbaraga bajye babasha gufasha indushyi n'abababaye bajye babasha kwita ku muntu wese ufite ikibazo kandi ku muntu wese uje abagana nkweretse yago umugirire neza kubikorwa afite ubyagure umuhe umugisha kandi umurinde narondogora navuga byinshi byinshi urabizi ukomeze kubana nanjye no kumpagararaho kandi ndagushimira yuko nzi ibitangaza wankoreye ndabirora ndakomeza kuguha icyubahiro ukomeze kubana nanjye no kungirira neza no kugira neza aba bavandimwe warakoze Yesu reka tugushimire wakoze cyane